Nanjye nibyo Urujijo nibaza. yakuyeho abantu banabyumve, nta bakinnyi Raja Casablanca izatiza Rayon Sport, ntabyo mu Gusa byo. ubwo wowe urumva Koko, wazamo ntitwari twari twabivuze. Yavuze ko mu byo bumvikanye na Raja Casablanca, ariko ntabwo yavuze ko ari burundu, yavuze ko uyu mwaka. Ariko Raja mwabonye ko erega ziriya za Raja ni nini, hari ibyo batanamwemerera. Nk'ubu Raja ifite match amicale na Roma, AS Roma. Mu kanya Roma turanayigarukaho. Kibazwa n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR. Ubwo rero cyasigaye kibazwa nihe agomba kwerekeza uno musore. Hari amakuru menshi agiye amwerekeza mu makipe agiye atandukanye, ariko yahawe amanota menshi kuba yaherekezamo n'iyo n'ubundi yandikiyemo izina, kuko Sefu tumuzi ubundi ari mu ikipe ya Rayon Sport na mbere gatoya akiri mu Isonga. Wenda yari umukinnyi w'umujene ukiri muto, ariko ageze muri Rayon Sport mu myaka ye ya nyuma nk'ibiri nibwo yatweretse uwo ari we, ko ari nimero 6 udashidikanywaho. Hanyuma Rayon Sport ni nayo mpamvu nyine APR yamukuyemo, kubera ko yari amaze kugaragaza urwego ruri hejuru. Uyu musore rero, amakuru ahari nyuma y'ibiganiro bigiye bitandukanye byaba bikomeza hagati ye na ekipe ya Rayon Sport, n'uyu munsi ngo wabonanye, ndetse ikigambiriwe ni ukugira gute? Ni uko yasinyira ino ekipe ya Rayon Sport. Rayon Sport ifite ibihanga, reka mbyite gutyo, cyangwa se ibura abakinnyi bakomeye bafite qualité nk'iza Sefu, babandi nyine wa brandinga na ekipe, kuba bati Rayon Sport irimo nde? Sefu, umwe mu bakinnyi b'Abanyarwanda beza. Ubwo rero uyu munsi ibiganiro byakomeje, byabaye rwose mu masaha ya mu gitondo, ariko ntago arasinya, kuko Rayon Sport buri kibazo kirimo kiregunga muri ino minsi, ikibazo cy'amafaranga, ni amafaranga. Inégociation idafite amafaranga hafi aho. Ni ukuvuga ngo itanga amapromesses, wenda twumvikana usinye igihe runaka tuzaguha amafaranga. Ni nacyo abakinnyi benshi bagiye bavugana na Rayon Sport bagiye bagenda nyine banga. Niyo mpamvu byananiranye. Byananiranye. Ni ikipe izi igatanga promesse, akavuga ati twebwe turumvikana ya tuzaguhaya, ariko murayumvikanye ariko ntuyabonye. Wabona utayabonye ukavuga uti reka n'ubundi ndacyari ku isoko, kuko mu bandi bakinnyi bagiye baganira na Rayon Sport harimo na Emery Bayisenge, uzi ko bamugezeho. Turaza kumugarukaho Emery Bayisenge mu kanya gatoya, ariko ni umusore bakandiyeho baravuga ati badusinyiye, ariko Emery nyine ahantu yagiye atunguranira, uzi ko yagiye aha promesse nawe amakipe yamwifuje, yaba ayo Kigali yahozemo n'iyo za Rayon Sport, aravuga ati bimeze gutya na buriya muzamvugije ku 1 z'ukwa 8, tugeze none tugeze ku 8 z'ukwa 8. Ubwo rero Rayon Sport urumva ko ni benshi nase bamuhaje we ntibavuganye, abasore benshi ikipe ya Rayon Sport yagiye ivugana nabo ariko Reka nongereho na Mazimpaka Andre. Mazimpaka Andre ari mu bakinnyi baganiriye n'ikipe ya Musanze, aganira na Rayon Sport, ariko bitewe n'uko uyu umuzamu Bakame yagiye akavugana n'ikipe ya Musanze, ubwo kandi urabizi ko na Rayon Sport yamwifuzaga. Umva, turacyakomoza kuri transfer Rayon Sport yagiye igerageza ariko zikanga kubera ko nta mafaranga bafite. N'uwo na Bakame arimo, yarinze ajya se kuvugana na Musanze atari uko Rayon Sport byanze ati amafaranga ari kugaragara. Hari n'abandi bagiye batandukanye nabo bitwa ba Habamahoro Vincent, uyu urangije amasezerano muri Kiyovu, nawe Rayon Sport yamugezeho, ariko iyo ubajije kimwe n'abandi bakinnyi akubwira ati ahangaha nta mafaranga ahari, ntabwo nasinye kubera ko nta mafaranga ahari, kimwe n'abandi bose. So ubwo rero ni ugutegereza tukareba Rayon Sport biraganisha he. Ukwezi kwa munani, shampiyona iratangira mu kwezi kwa 10, ivugana n'umukinnyi ikajya kuvugana nawe nta mafaranga ifite, birarangirira he? Ukuvuga ngo icy'ingenzi Rayon Sport ikeneye ni uko nyine yagura nk'abakinnyi batatu bakomeye hano mu Rwanda b'abenegihugu, bakongeraho mu bo tubona barimo abenegihugu bafite qualité, kuko nk'ubu ngubu turemeranya ko Rayon Sport ikeneye umuzamu w'Umunyarwanda mukuru, utari Adolphe, kuko Adolphe ni umwana ukiri muto ukeneye mukuru we wamuha Ihatanira experience. igikombe yarirayinga. Erega ikipe ya Rayon Sport hari aho yagiye ibigerageza ariko ni rimwe bikayihira. Iyo niba par accident. Ni accident, kuko nko muri 2013 babigerageje kuri Bikorimana Gerard, ntabwo yari azwi nk'umuzamu ukomeye. Ariko Birabahira. Bitandukanye. Birabahira, bapfa baragitwara kandi bavuye kure. Uzi impamvu bitandukanye? Kiriya gihe Rayon Sport imbere yari ikomeye, yari ifite abazamu babiri, ndabyibuka, Bikorimana Gerard ndetse na wa Ritenze Twandera wari mu ikipe y'igihugu y'imyaka 17 yakinnye igikombe cy'isi, Nzarora Marcel. Ariko wowe uzi ko n'undi gikombe yitwaye ari Gerard uri mu izamu, kuko uyu musore yari yaravunitse, Nzarora Marcel. Erega ni ikipe Hanyuma yari ifite abakinnyi beza ku mpande zose, kuko ndibuka uwo Bikorimana Gerard tuvuga, yari ari mu izamu. Ntitwiyibagize ko imbere ye kuri kabiri hari, mpereye muri axe, muri axe hari Usengimana Faustin n'uwitwa Idi, uramwibuka? Idi Nshimiyimana. Wabita Super. Wahariya Idi. i Rubavu. Ntitwibagiwe ko bari bafite Makenzi buryo kuri kabiri. Bafite Gatatu, Abuba. Abuba kuri gatatu, gatandatu hari Johnson Bagore. Na Kanombe Na hari. Kanombe hagati. Uruhande rumwe rucaho Jamari, Ni Jamari. urundi rucaho Fuadi. Fuad. Imbere hari Si Kambale Salita watakaga? Kambale Serita na Cedric Amisi. Oh, bo, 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 bo. Ni ukuvuga rero ku by'ukuri yari afite ikipe imbere ye. Gusa Ubu rero uzanye umuzamu udafatika n'ikipe imbere bitameze neza, bakubitika. Mwahura n'ibibazo, bahura n'ibibazo. Gusa Rayon Sport byo birayigoye muri iyi minsi. Nicyo navugaga nti nyine ikeneye abakinnyi bakuru uhereye mu izamu, nuko turi kubona n'isoko ryacu risa nkaho nyine rinafunganye ku bazamu gusa. Nyine umuntu yubura amaso akabura umuzamu wa Rayon Sport yagura. Kuko Uzi ko mu bazamu bari uzi ku impamvu se? isoko, umuzamu byibura ushobora kuba ufite experience ufatika, urebye ushobora gusanga ari nka Mazimpaka. Ariko nawe si Ndavuga abari ku isoko. Yego. Ese Abandi bakomeye bafite amakipe yabo. Kuko se-